Wanjye. Weza kururumbukira nka byari mbi imbere. Ese genda warazinyweye mukazemerera n'ubundi. Mu banyuhuye se we nturi? No, no, Mu no. banyuhuye nturimo? Mu bacotse ngimanukire ngo kubita utwika wimanukira Kizimbabwe gahambirwa mbi imbere, ibintu byambaye urabizi. Iki se nararanye nawe mperuka nijoro nywa inzoga, nywa amazi? Zerekeza he amarangi? Izo mamaye mwajyanye mu kabari. Nako nateye inda, nako nateye inda. Wateye cyari se bitwaye icyo se ikindi kibazo? Ariko ubwo uribaza ubwo. Ndibaza iki se? Reba ngiye ngo nateye inda. Wateye inda nyine. Nta kazi mfite, nta giceri na kimwe, mbese ndi webeye. Ese wayiteye urayigumana, niwe uzayitwita se cyangwa niwe uzayibyara? Ikibazo ni ikihe? Ikibazo umwana navuka azambara iki? Urumva nta pampa, nta maranje, urumva gicucu nta eh? Nta gikoma, nta kigozi, nta Cerelac kugira ngo muri ya minsi. Ibivuga wirukanka, hera ku cya mbere bisobanuro bizaba. Icya mbere pampa n'amarange ndabwinshi ko bisigaye biri. Wavuzemo n'igikoma ntabwo. Sasa rero uzagenda ugure ikiro cy'ifu y'igikoma bagupfunyikire mu ishashi. Iyo shashi nibamara kuvanamo ifu y'igikoma, ntabwo mwabashize mu niyo ukayitonda, ariko niyo bazafata bakayimesa bakayimuranje. Bakayimuranje. Bakayimuranje, si byumvikana? Sasa rero Aha hari agatenge ka mama kashaje. Ako ngako niko kazava imyenda zambara. Ibyo bya kigozi papa we ntiyigeze ayinywa, ntiyigeze agira, kandi arakubyaye kugeza ubwo wateye. Ako sha shyiraho. Kiyo yikize. Hari na kawunga mu rugo, azajya mu igikoma cya kawunga. Kawunga ni ya mama wawe. Ariko nta vitamini irimo, umwana azapfa mara rero. Vitamini zo urazifite, reba uburyo umeze. Azambara iki? Wese wambaye ubusa. Hmm? Wambaye ubusa. Everybody put your hands in the air. Ariko kuki azambara ni ubu imyenda yanjye ndasharishije kandi umupira rwose. Ariko se agahinja kazambara umupira wawe? Wangira inama nzima ukareka kundora. Inama yisi, inama yiyi? Reka nze. Uramuha umupira muzima, ntabyo mfite byashaje ngo bimuce. Ishati yawe imwe izavamo imyenda ye azambara kugera agize imyaka 5. Quad. Isi neza yambereye nk'akabiri. Ubundi ubwenge ufite ni mubi. Ubundi se wateraga inda ni uko Ko azamukingiza. Ukingiza iki? Ni urugi se? Ye bya kigoma n'amashari na bya parutebebe, ariko ubwo urumva mwana, urumva. Kigoma n'amashari, bya bitenge bya mama wavugaga bishaje, nibyo agomba kuzahekwamo. Kandi reka mubwire, abana bizanishwa ibintu ngo bararira ngo arashonje. Narira uzamubwire bajye bamureka. Nta muntu ushobora kurira umunsi wose, azajya arira iminota 2 yicecekeye. Hari n'akantu nibutse, ka kabage bamuhekamo, ntabwo umuntu yafata igipira akagikata akakashyiramo. Kwanza ese ubundi Dukoresha ibintu, njyambwira nzagere Wikwirirwa madamu wibona igipira dukoresha ibintu Itonde. bya gatende. Igipira Bya gishobora gakondo. Itonde, igipira gishobora kumukata ntabwo kijya kwiga, kandi igikapu biba buri ujyana kwiga uzakata. Umva se, itonde, nta muntu uri guseka niba. Abantu urabona ndi guseka. Itonde. Ntababaye. Wamaze, itonde, uzafata cya gikapu cyawe ugikate hasi hejuru ahazajyamo amaboko n'amaguru, bazajya bamuterekamo n'umutwe usigare hejuru. Ubugari Amaguru ajya wanjye hasi. tujye gutembera. Ubundi mugenda. Ubwo urumva umwana, ariko nawe urimo urangira kwa mbwenga azarya ibijumba, arye n'imyumbati, ubu azamushobora nta n'amenyo. Ibijumba n'imyumbati byose murabimuha, azaba yahinze ibyazanye mu rugo, azaba atangiye guhinga. Ubundi uzajya urya ibijumba, ibishishwa by'ibijumba watumiye aba ari byo unywa, kuko n'amenyo afite. Namara amenyo azaba afite n'imbaraga zo kujya guhinga. Nese ziriya za masedwane na za potaje tuzajya ubwo tuba dufata utujumba dufite tumuhe yiri. Nakubajije, ibyo papa yigeze abirya? Byose. Wese warabiriye? Ntiyabiriye, ariko yanyweye agasosi gatogosheje k'inyama. We witonde. Niba ariyo ngiyo y'inyama, uzagenda ufate, ariko babyita inyamunjogo, cyangwa uzafate imbeba z'iwanyu.